cyane nuko ngeze mu wa gatanu kera iyo nayisize kure ubundi cyaremwe gisha imibereho yanjye nayindi ya kera iyo nayisize kure ubundi cyaremwe gisha. Kandi Imana iguhereze kuzagira amanota menshi abantu bose bazatangaza bari we wa mbere abantu bose bakwigireho. Yes, kandi uzabe intangarugero bose mwasuzanyije ko Imana buzakorera izina rikomeye rya Yesu. Uzabe n'abandi bifuza gukorana nawe kandi Imana izakwitaho, uzabibona ubundi cyaremwe gisha famiye yawe uri gucura navutse ubwa kabiri kubwe yuko rero garagaza ubuntu bw'Imana umugabane wanjye niba Yakobo neza nahindura ibihomo Yakobo abantu nk'abo b'abaherezi badatege namba badafite ibyiringiro. navutse ubwa kabiri kubwe icyose umugabane wanjye ukunda amafaranga cyane nahindura ibihomoko amafaranga gukurikirane ubundi cyaremwe ubona ukubeho kuba tuzicara uyu munsi turimo turapanga tuzamutwerera tuzamuherekeza neza igisha Imana ufunguke mwinshi imiryango minini ifunguke ubuzima bwawe. Rero mwese mbasabira uburyo butangaje ukiva hano uratangira kugenda uhura n'ibitangaza bitubuza umuntu, uratangira guhura n'ibintu byari bigutegereje byarakingiranywe kugira ngo utabibona imbaraga zari zibikiranye zose zikurwaho mu izina rya Yesu. Amen. Genda winjire ahantu hawe Imana yateguye. Amen. Izina rikomeye rya Yesu. Igaragarira abantu bose, mbere abantu bose umugisha kandi imirimo y'Imana igaragara buri munsi ubuzima bwawe. Tuzongera kugaruka twishimye, ariko ndagira ngo tubipase tubikoze byaba ari buri kwezi, buri cyumweru cya nyuma cy'ukwezi tubipanga byaba ari byo byiza. Ushobora no kujya n'ahandi ntajya uko tuzagenda duhura cyane tuzajya dupanga ibintu bikomeye, sibyo? Rero nakoze cyane i Kigali tuzagira tujye gusohoka tujya ahantu hakomeye, byose birashoboka. Itangiriro ni iri ngiri, byose tuzabipanga tujye tujya mu mahoteli akomeye no mu mapaka tukajyaho tukareba izo nyamaswa n'ibindi byose. So rero reka byibuza twiyemeze kuri buri 28 wenda z'ukwezi tujye tuba twapanze gusohoka ure umunsi yishimiye isashi yema amasprenda ibitekerezo bajya bampa byo guhura n'abantu bafite umutima cyane ijambo ry'Imana cyangwa se Imana bakomeza kubaho kandi ukomeye. Namwe iyo nayisize kure ubundi cyaremwe gisha Imana ibyakira ikimenyetso cy'uko tuzagira urushaho kwaguka, urushaho kugubwa neza mu izina rya Yesu. Genda uvuga ngo Mana ugiye kunyitaho mu buryo butangaje. Turi mu gihe cyo gukorerwa n'Umwuka Wera, mu mwaka wo kugirirwa neza n'imbabazi. Genda kugirwa neza n'imbabazi urushaho kubaho cyane mu izina rya Yesu, kandi koko biraza kubaho mu buryo budasanzwe. Murakoze cyane. Umuntu wese yumve yuko Imana imugiriye neza. Dusuhuzanye.